byerekeranye n'umuryango murakoze murakoze ndabona icyubahiro cardinal ashaka ni kibazo musanyira abaje ni kibazo cy'ingenzi ariko uko wenda tutabonye amateka maremare ariko nkeka ko na n'izi ngo twabonye zagiye zigira amakimbirane zikagera n'igihe cyo gukora urugendo zigasubirana zikongera zikagarura ubuzima biba bisaba kumenya ngo byatangiye ryari uzasanga ntabwo ari ikibazo cyavutswe mu myaka bamaze gukura ahubwo ni biba byaratangiye kera ahubwo harimo kwihangana cyane cyane bariya bagore bagiye batanga ubuhamya bw'ukuntu yagiyehangana ubundi hari ugutegura urugo gutegura neza bakamenyana akamenya nta kamenya ko atagiye umugore ashaka ntabwo ari umumarayika n'umugabo ashaka si umumarayika ariko ni ukuvuga ngo afite ibyiza ariko afite n'inenge ndamukundira ibyiza ariko nzihanganira inenge ze hari umuntu wigeze kuvuga ngo igipimo cy'urukundo nuko naho aho wageze umubabarira aramutse aguhemukiye aramutse agukoshereje aho ushobora kugarukira umubabarira ushobora kumubabarira ko ari cyo gipimo ari kiri mu bipimo by'ingenzi by'urukundo ubwo rero noneho rero iyo batangiye kubana ubundi mu iyogezabutumwa ry'ingo rishingiye kuri iyi nyandiko ya Maurice Laetitia hari ugutegura ariko no guherekeza cyane cyane ziriya ngo nto imyaka itanu ya mbere nabura kuko binjiye abashakanye barabizi kuturusha yarari ingaragu n'undi ari umusore nigeze rimwe na rimwe ingero z'ubuzima busanzwe umuntu yari ari imbere yanjye atwaye imodoka vuye gucukura umucanga ariko nkabona ukuntu agenda arapima ipine imwe indi igakubita mu cyobo imodoka igasimbuka ndavuga ni umuntu yari umumotari ni umumotari warobesheje kuko we ayobora ipine imwe naho iyo umuntu yubatse urugo aba agomba kurivura aba agomba kuyobora inzu urugo rwose ntabwo ari ipine imwe avuga ati iriya hano ndaza kuhakwirwa cyangwa se iba hano hari umwobo ngomba gupima ku buryo ari iyi pine iri ku ruhande rwanjye ari n'indi itaza kugwa muri uwo mwobo icyo nshaka kuvuga rero ni uko abashakanye baba batangiye ubuzima bundi teori zivuyeho bize akiga kuba umugabo mu rugo n'undi akiga kuba umugore mu rugo kuko bajya batubwira yuko hari igihe bagongana ugasanga umugabo ntabwo azi uko abyifatamo arashaka kuba nk'umugore cyangwa umugore arashaka kuba nk'umugabo bakagongana bakagonganira ku nshingano bimwe bahoze batubwira umugabo ubwira umugore ko amwuhagira cyangwa icyubahiro n'ibindi iyo myaka ya mbere rero hari umuntu wajyaga duha urugero ngo sinzi ibi binyogote mubizi abazi ikinyogote ni akanyamaswa kagira amacumu umutekano wako cyangwa sekirite yako ni uko iyo kikanze cyangwa kabona ugiye kugatera karekura amacumu akavuga rero ngo abantu bameze nk'ibinyogote barahura nyuma yajya ubushayi n'umujinya yashibura amacumu bikazageragere amacumu ashira noneho bakabana
iyo bigenze neza ariko ndumva mu rwego rwo kugenda bamenyana akamenya imbaraga ze n'ibyiza bye akabimukundira akabimushimira akamenya intenge ze akamenya kuzakira bakakirana bakabana imyaka ya mbere rero ni ingenzi nayo mpamvu mu Kiliziya hari gahunda yo kuyiha imbaraga kugira ngo duherekeze umuryango murakoze hari ushaka gutanga ubwunganizi hano ikibazo cyangwa ubwunganizi ubwunganizi